siniyahimbye umugani nawe ngo akimusore kazi kazi imburizi nagara akimusozi yaramudifi agarimo keza cyane rero akatwinjije mu gice cya gatatu ari nacyo cya nyuma cy'ikiganiro cyacu twinjije muri triple R handi tuba dukeneye no kumenya ese mu buhanzi bugiye butandukanye bimeze ejo twari turi kumwe n'umunyamuzika witwa Daddy Casanova yaturirimbiye rwose umuziki we turawuzi ariko uyu munsi turajya mu rwenya ntibandwita urwenya ntibandwita n'urwenya ufite ariko nyir'ubwite araza kutwibwirije ariko n'urwenya n'urwenya turi kumwe rero na Julius Chita tukaba tumuhaye ikaze mu studio zacu murakoze cyane Bazia ni umusore umaze kumenyekana mu kugira impano yo kwigana amajwi y'abantu kabisa agasubiramo akaba yahita avuga nka mishe Chita ariko wari umaze iminsi utakiboneka cyane nari maze iminsi ntahari kabisa ntabwo nari mbiyemo cyane ariko ubu nagarutse nari mu gihe cyane cyane mu by'amashuri ariko ubu ngubu nagarutse mfite gahunda nyinshi cyane usibye no kwigana abantu n'ibindi byariyongerewe n'amazina y'inka vuba ndabanyavuga mu bukwe ndabanyavuga mu bukwe ese ubundi waje kwisanga ryari wumva wigana umuntu ukumva niwe kabisa hari muri 2012 niga muri Troncome nibwo najyaga nigana abanyeshuri mu kigo nkigana abayobozi batandukanye nkigana abanyeshuri nkigana abantu basanzwe bo mu kigo ariko muri 2014 ntangiye kwiga Secret Superior nibwo natangiye kwigana abantu nka ba Bazir uburyo bakora amadocumentaire ntangiye kwigana abafite inemara memories uburyo bakora amakuru ni benshi cyane natangiye kwigana gusa sinavuga wenda ni ibintu nize cyangwa byagenze gute ni ibintu byaje gutyo ubikunda gusa wahereye ku banyamakuru ndetse cyane cyane abanyamakuru nibo bibandaga bene mu kanya turaza kubijyamo mu buryo burambuye ariko se umuntu wa mbere wiganye abantu bakakumva agatabwa ati sha waramumize ninde umuntu wa mbere niganye abantu bakavuga ngo niwe ni Parkson Parkson najyaga mwigana niga muri Troncome ariko bibaze ko twagati nko mu kwa gatandatu nta radio twagiraga mu kigo nta televiziyo wenda umuntu yagiraga ngo wenda yanareba amakuru ariko ugasanga ndimo ndigana abantu nayo nkumva ntibibaho ukuntu nigana umuntu simperuka kumwumva ibintu nk'ibyo ngibyo nagira ngo duhere nko kuri Parkson ni umunyamakuru abantu bagiye bamenya umwanimateri kuri radio akaba n'umuririmbyi mu kinyarwanda cye kimeze ukuntu dufashe twibutse Parkson Yo, what's up? This is your Rwanda TV. We could be Mizuko, ko dufite abastar b'inkeni batandukanye. Beyond the game dufite uwitwa Rihanna n'ufite indirimbo cyagiye gushyira hanze nyuma yuko agaragaye muri filime abaza kumenya byinshi cyane bitandukanye kumwe nanjye bo the Captain Monson Parkson in RTV. Bitewe n'uko rero waramutse Rwanda iri kugira ngo umenye amakuru y'abastar batandukanye umenye ubuzima busanzwe bw'Abanyarwanda. And then uwitwa Drake ndetse n'uwitwa Chris Brown abo bavuzwe cyane nyuma yuko Chris Brown avuzwe beefy ndetse na Soulja Boy byinshi cyane bitandukanye kumwe nanjye bo Captain Monson Parkson, this is our TV. This is Parkson. Ngira ngo ufunze amaso nturebe kuri ekra yawe. Wakumvamo kakantu Parkson arizi kuko kumwigana byataye. Ntabwo mbizi nimba bizi ko ntanubwo tuziranye. Ntabwo muziranye. Ntanubwo murahura. Twarahuye ariko ntabwo nigeze mbimubwira. Ntabwo nigeze mbimubwira. Yari ari bizi bari yose nzi ukuntu. Mu bandi bantu ujya wigana ni nk'abande? Ko ari benshi barenga muri 60 b'abastari harimo abatari abastari cyane harimo n'abastari. Ni ukuvuga ngo harimo nkanga kuri RBN igana barenga nka 20 gutyo. Rwa ngo nshobora nko guhera mu gitondo ikiganiro gutyo nkakomeza mpaka mu makuru nyiri kwigana abantu twatagiye aho reka ari byo dukora yes ni Magic FM 97.7 iyo sound iyo style station uri kumwe nanjye Gerard Mbabazi ndetse na Michelle Iradukunda uyu munsi rero ngira ngo usibye izi stories zagiye zitangazwa ku bitangazamakuru bitandukanye turaza kuba tubigarukaho uno munsi muri The Rundown kuri Magic FM uri kumwe nanjye Gerard Mbabazi noneho twinjiye muri mu makuru mu kinyarwanda twongere tubahe ikaze mwese bakunzi ba televiziyo y'u Rwanda ni umwanya w'amakuru mu kinyarwanda mugiye kugezwaho nanjye Bienvenue Redamutusi bamwe mu baturage bavuga ko hakomeje kugenda hashyirwa imbaraga muri gahunda zo kubafasha kuzamura umusaruro nyuma y'uko leta ifashe ingamba kuri zimwe mu nganda zidakora neza ikabaha inganda zikora neza Irede Kimenyi arabiduha mu nkuru irambuye
Umunsi wa gatatu nibwo Minisitiri w'Ubucuruzi n'Inganda François Kanimba yasuye abaturage mu Karere ka Muhanga mu Murenge wa Nyamabuye. Ibyo bamwe mu baturage baganiragaho ahanini byubaka iterambere ry'u Rwanda cyane cyane bishingiye ku bucuruzi. Urakoze nitwa Yanagiza Frem, ndi umuhinzi ubusanzwe w'ibigori. Twari twarasabye Leta ko yadufasha kongera umusaruro. Usibye ariko abaturage n'abandi bakora ibijyanye n'ubuhinzi muri aka karere bavuga ko Leta ibafashije bateza imbere ubucuruzi n'inganda muri rusange ndetse n'umusaruro ukazamuka. Yego, ni njyewe nitwa Patrick Bonaparte. Ubusanzwe njyewe nkora ubuhinzi hano cyane cyane ubw'ibigori, ibishyimbo ndetse nkakenera n'inganda za hano. Usibye ariko abaturage bagiye baganira na Televiziyo y'u Rwanda, Minisitiri w'Ubucuruzi n'Inganda François Kanimba avuga ko hafashwe ingamba mu gufasha ayo masoko mato mato kugira ngo abaturage bakomeze kongera umusaruro ndetse n'igihugu muri rusange gitere imbere. Hashyizweho ingamba zikomeye zijyanye no gushyiraho inganda z'ingenzi, cyane cyane inganda zifite gahunda yo gufasha igihugu gutera imbere. Cyane cyane turareba ku buryo bwo kuzamura umusaruro, yaba nk'uruganda rwa Kinazi, muziko rutunganya imyumbati n'izindi nganda, tukareba uburyo twakongera ibisohoka mu Rwanda. Harakoze cyane mugenzi wacu Irene Kimenyi. Dukomeje n'andi makuru y'imikino, turi kumwe na Rutamu Elijo ndetse n'abagenzi be mu mikino. Yes, murakoze cyane abadukurikiye kuri Rwanda TV. Turacyari mu kiganiro Waramutse Rwanda. Turabona byinshi cyane bitandukanye, ariko tuza muri wa mwanya wa sport, aho tuza kuba tugaruka kuri siporo, tuza kuba tugaruka ku bakinnyi batandukanye biriko N'Golo Kante yakomeje kwinakora amateka muri Chelsea. Tuza kuba tugaruka kuri byinshi cyane. Reka tunyirona kiri mu bagenzi wanjye nabo babaze bamfashe kandi tuze kuba tugarukaho. Amashobi yatandukanye abantu barabetinze ku munsi bakaribwa, abantu basigaye bashyiraho amasambu, ni ibintu bitoroshye cyane. Ka rero tubigenze gutyo, nakire mugenzi wanjye yitwa Jean Toy, nawe aze atubwire ko bimeze muri mikino hano mu Rwanda, ngira ngo abantu bazi ko mu Rwanda Rayon Sports no munsi niyoroshye, hape nayo ntabwo biri kugenda neza. Turaza kuba tubireba nyuma yuko ikipe zombi zirutse kubona amanota atatu mu mikino yabaye muri weekend. Reka tubirebe rero mu nkuru tugiye kugezwaho na Jean Toy ndetse afatanyije na mugenzi wacu Fitine Maremi Maurice. Imikino mu Rwanda muri iyi weekend yari yakomeje, aho ikipe Rayon Sports yaje gutsinda umukino wayo ubwo yatsindaga ikipe ya Sunrise ibitego bibiri ku busa, ariko umukino wayo wa PFC nayo yari yakomeje, aho yaje gutsinda ikipe ya PFC ibitego bibiri ku busa. Uyu mukino waberaga kuri Stade Regional Nyamirambo, ni imwe mu mikino yari itegerejwe n'abafana batari bake. Ariko mugenzi wanjye ufite inemarimi Maurice, reka mfashe kugira ngo turebere hamwe sport yo hanze y'u Rwanda, turebe se muri Espagne, turebe muri Ligue 1, turebe bimeze bite mu mikino hanze y'u Rwanda. Imikino shampiyona zitandukanye hanze y'u Rwanda yari yakomeje muri weekend. Ikipe ya Chelsea yaje gutsindwa igitego kimwe, ibitego bibiri kuri kimwe, ubwo yari yakinnye n'ikipe ya Crystal Palace. Ikipe ya Liverpool ikomeje kugenda igaragaza ko ishoboye, yaje gutsinda ibitego bibiri ku busa. Gusa umukino wari utegerejwe n'abatari bake ni umukino wa Manchester City yari kuba ihangana na Arsenal. Uyu mukino byagaragara ko abafana benshi badashyigikiye Arsene Wenger, abandi bamushyigikiye, ariko byaje kurangira aya makipe yombanganyije ibitego bibiri kuri bibiri. Tugiye mu gihugu cya Espagne, ikipe ya Real Madrid ikomeje kugenda icumbagira ku gikombe, mu gihe mukiwa wa FC Barcelona ikomeje kugenda ikiri imbaraga mu gushyira imbaraga mu gutwara igikombe cya shampiyona. Tugiye mu Bufaransa kandi ikipe ya Paris Saint-Germain ikomeje kuyobora urutonde. Ufitine Maremi Maurice, Televiziyo y'u Rwanda. Cita reka duhagarike aho ngaho ahantu kabisa numvise yamize. Kandi noneho ugasanga hari uburyo ubasha kumira niba ari rya jwi rikomeye nk'iryo twumvise rya François Kanimba, ukongera ukagaruka nk'uko rya Maurice cyangwa Butoyi cyangwa Gerard. Mbese wigana ariko abantu b'igitsina gabo gusa? Bo ni igitsina gabo gusa bitewe n'uko mvuga nabyo rumba. Nangize ngo nanjye wanyigana. Oh no, ntuzi ko wantumiye kuri Magic FM bikananira. Bo ntabwo abagore nayo nabishobora, ariko nabishoboye byaba ari byiza kuko byarushaho kuba. Uri muritoza nk'ubu ukaba wakigana nka Anita Pendo. Anita nayo biragoye, ariko hari bamwe na bamwe bagerageza kabisa. Hari nk'abadamu babarinda kuvuga nk'abagabo, nk'abo ngabo nabishobora. Afite ibijwi nyine binini cyane, ariko saba abo ngabo gusa, kuko nshyiramo n'abastar, nkashyiramo ama interview, byose biri live. Abastar bandi wenda
ugukora nti kabandi reka tubigenze gutya. All right, turakiri muri RTV Magri kumwe nange Ernesto hano ni kuri Rwanda Television. Uyu munsi rero nshobora kukubwira ko ushobora kudukurikira uciye kuri rwa.rb/co/rwa aho ngo ushobora gukurikirana ibiganiro bitandukanye byagiye bica hano kuri RTV. Nkubwira ko rero dufite abahanzi batandukanye turacyari kuganira kuri Sije ivuga ku muziki nyarwanda, ariko rero uno munsi rero muri RTV Mag twaganiye n'abahanzi batandukanye reka banze batwigiye undi tuzi kuba dukomeza. Murakoze cyane, nitwa Bulldog, ndi umwe mu bahanzi bakora injyana ya hip hop. Ntekereza ko hip hop irimo iragenda itera imbere n'umuziki nyarwanda muri rusange. Asungo rero gusa kuko uno munsi muri RTV Mag dufite n'undi muhanzi nawe yatwibwira yitwa Jules Sentore. Ndi Rwamwiza baratira imihigo, ndi intore byuzuye mahangaro n'amakenga rudahusha igihumbi, ndi indashyikirwa byuzuye, ndi Jules Sentore. Iyo urebye umuziki w'uyu munsi wareba cyane cyane gakondo, ureba ko tumaze gutera imbere, abantu bitabira ibitaramo dukora bitandukanye, ubona ko industry y'umuziki iri kugenda itunga abahanzi. Ngira ngo wenda Sentore muciye mu ijambo ho gato, ubona ko uko hip hop igenda ihinduka, akareba music industry, ukareba indirimbo dukora, ndabona turi gukora muri ino minsi, ubona ko nyine ari aho twageze dushaka kugera dutera imbere. Ni RTV Mag rero tuba dufite abahanzi batandukanye, ariko twegera itsinda rya Urban Boyz, tugiye twegera uwitwa Nizzo Kaboss kugira ngo atubwire se muri Urban Boyz nk'abasitari mu Rwanda abegukanye Primus Guma Guma Superstar ndetse n'ibindi bihembo bitandukanye, abivugaho iki Nizzo Kaboss? Ubundi bintu navuga byatari nuko ubundi nka Urban Boyz twakoze ibintu bitandukanye, hari amawadi twagiye twitabira yaba yo hanze yaba ndetse n'andi ari mpuzamahanga. Gusa iyo turebye usanga wenda wabijya kure, Urban Boyz ari uburyo igenda ikora amakorabos, dukora indirimbo zitandukanye, ubona ko burya hari uburyo izina rya Urban Boyz rigenda ryagaruka. Ese ni RTV Mag rero twagana abahanzi batandukanye, ariko twagana n'umunyamakuru mugenzi wacu Lucky, turamubaza ese ubona ute industry y'umuziki muri rusange? Ya murakoze cyane, nge nka Lucky icyo navuga, industry y'umuziki mu Rwanda abahanzi bakeneye gutera imbere mu buryo butandukanye, bakegukana amaward atandukanye, ibintu byose bikagenda neza cyane. This is Lucky. Yes, achita. This is Lucky, ari umuntu nshaka kunyiganira nona. Ni umunyamakuru mugenzi wacu no kuri Radio Rwanda, akora ikiganiro bita Amahumbezi, urakiza? Yitwa Epa. Epa buriya rukuntu. Kurura ijwi rya Epa numve kabisa. Epa ko byananira. Epa byaranze. Epa byaranze. Ugende umwigeho. Epa nawe ni ukumwiga, ahubwo hari abantu nigana bakora amadokumentaire. Kuri Radio Rwanda? Oya, kuri Radio Rwanda ntabwo byari byaza neza, ariko nabo ndabafite bakeya barimo ba Gerard Mbabazi niwe numvise asigaye akora ibintu by'amateka. Ubundi abantu nigana ni Jado Dukuze, ba Ismael Mwanafunzi, ba Alphonse Muhire Munana. Niba utekereza ko uzamara imyaka 20 udahiga ibyubati ndetse n'ingano kandi ukamara iyo myaka usarura, uyu munsi rero mu biganiro bitandukanye twagiye tugarukaho, turagaruka ku mateka y'umunyapolitiki yitwa Mandela. Uyu munsi rero turababwira ko tuza kuba tugaruka ku mateka ye uburyo burambuye. Njyewe nkaba ndi Alphonse Muhire Munana. Ushobora gukurikira ibiganiro bya Televiziyo Rwanda harimo n'iki ngiki. Ushobora gukurikira Televiziyo Rwanda uciye kuri interineti www.rba.co/rwa. Ibi ubyibuka neza mu mateka y'umukinnyi ubwo yinjiraga mu ikipe ya Real Madrid. Abenshi bakimara kubona Cristiano Ronaldo yinjiye mu ikipe ya Real Madrid bahise bavuga ko ashobora kuba agiye gusubira inyuma, gusa ariko byamuhaye amahirwe akomeye yo kuba yakomeza kugenda yamamara. Njyewe ni Jado Dukuze. Uyu munsi turaza kuba tugaruka ku mateka y'igihangange muri ruhago akaba yitwa Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo turaza kuba tugaruka ku byinshi bitandukanye nk'umukino ukomoka muri Portugal. Tugana ku musozo mbere y'uko wenda ngo umwanya nanjye ukanyigana ndagerageza. Uyu mwuga wawe ubona hari ufite iyi gahunda, ubona ari umwuga uzamenyekanisha ukaba wakundwa n'abantu ndetse ukabana gutunga? Bo, iyo ndebye mu buryo bw'umwuga cyangwa se nkareba ibintu biri artistic, iyi ni tala ikomeye cyane, cyane cyane ko navuga ko ni tala ifitwe n'abantu bake, ikindi kandi kuba tubikora ni ibintu birakomeye pe. Ntawe uvuga ko ari ibintu buri wese yakora. Kuba ari tala rero ni ibintu
ntekereza ko bifite vision imbere yanjye mu myaka nk'ibiri imbere bizaba bimpa amafaranga atari make ndetse buryo cyo twishimira cyane ntabwo ari amafaranga bivamo cyane cyane kuko burya hari n'izindi opportunities tugenda tugira kubera byo ariko mpamya ko mbikora kugira ngo nishimishe nshimishe n'abantu ariko binanyungure ngira amahirwe atandukanye yaba y'amafaranga nibindi bintu bitandukanye dusoza harano bambwiye ngo bakunze ikintu biganye butoyi twiganye akantu gato ya kabutoyi gusoreze nyine kuri bazirima ibikendishyushye tubaye ikaze kuri gahunda za televiziyo y'u Rwanda muri kumwe nanjye Jean Butoyi uyu munsi rero nyuma y'uko turebye imikino ya basketball ndetse n'indi mikino itandukanye turaza kuba muri weekendishyushye yacu tugaruka ku mikino nka tennis basketball volleyball ndetse na football nka ruhago nk'umukino ubukurikiwe n'abatari bake kuri iyi si y'Imana ndetse hanini tureba mu mikino itandukanye nyuma y'uko imikino nka rugby ikomeje kugenda iza ari imikino mishya mu Rwanda ndetse na cricket ngira ngo mumaze kubona ko bamwe mu bakinnyi yaba igitsina gabo ndetse n'igitsina gore binjiye muri Guinness des Records ariko uno munsi turaza kuba tugaruka hanini kuri championnat mpuzamahanga yaba mu Rwanda turaca muri Afurika amakipe y'ibihugu bigiye bitandukanye nyine ni Jean Butoyi ndetse na mugenzi wanjye Theoneste Nisinyuzwe ngira ngo Jean Butoyi wenda tugiye tubigarukaho usibye ndi mikino yabaye igikombe cy'isi wenda yabaye mu mwaka w'2014 abakunzi b'imikino abakunzi b'umupira w'amaguru bategereje kureba ese bizaba bimeze bite ni mikino igitandukanye nk'aho ndi Theoneste Nisinyuzwe hano kuri TV y'u Rwanda Bazire we bimeze bite Kora ubwambere ngiye kubigerageza hashize igihe mperuka kumwigana 2014 niba ubitekerezaho ariko njye ni Bazire w'Imana twasuye bamwe mu baturage batuye mu karere ka Gisagara ari naherereyemo ikibeho twaganiye na Anatalia aratubwira byinshi bitandukanye njye ni Bazire w'Imana hano ni kuri televiziyo Rwanda ubundi mu mateka y'u Rwanda ikibeho tuzi ko ari bimwe mu bice bizwiho kuba byarabaye ibice religious cyangwa se ibice byabayeho iyobokamana mpuzamahanga ni Bazire w'Imana hano ni kuri televiziyo Rwanda arakoze cyane Julius Chita akaba bazi bumvise ari byo hari makana arangoye ari makana ariko ari muraza somehow bon no kugira isko bajya abantu ubundi Bazire arukuna ashyiramo amaranga mutima cyangwa se agatsinda reka tushimire cyane Julius Chita tunamuherekeza tunasoza abadukurikiye mu kiganiro cyacu uyu munsi reka tubifurize kugira ibihe byiza abadukurikiye muri kino gitondo abatwabanye ku munsi w'ejo tubitsa ko aramutse Rwanda yo nakagaruka dushimira cyane uyu musore waje wambaye ishati rwose y'umutuku nziza cyane uzi kwigana by'umwihariko reka nshimire Magasin Pick and Go yabanye nanjye ndetse n'ejo yabanye nanjye mu kwambara ubona ushaka kwambara neza nakurarikira kunyarukira mu mujyi muri etaje kwa Ndamage reka nanjye nshimire Sunny Makeup kuba yansize kugira ngo mbe nasa neza kuri televiziyo tuzongera rero gusubira ku munsi w'ejo aho tuzaba turi kumwe rero n'abagenzi bacu Andrew Kareba ndetse na Gloria Mukamabano ntimuzacikwe waramutse Rwanda y'ejo bye bye ciao ciao